Ndakumva chéri wanjye. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Bimeze bite? Bimeze neza. Ndimo ndarya jumba, ndimo ndarya ifiriti. Yewe chéri, nzume se? N'umuceri. Nzume? Gusa ariko uzi utinze kuko ndumva unguririye ntaba ngowe. Ariko chéri, uzi igihe mbiherukira? N'akazi kawe birakureba. None se ngewe ko inzara yenda kunyicira geto? Chéri, ndaje rwose, chéri, ndaje. Ngaha ngwino ubanguke. Ego. Chéri Sara. Akirya. Uri kurya Karacutse. ibijumba? Naguhamagara uri kumurya. Aho se chéri, ni ibijumba uri kurya? Reka nze nkuze. Chéri, ubwo ni ibijumba. Have, have, have. Itonde. Ah se chéri, nawe Nanga umuntu uza kunsura azanye amabage n'ibiki byose. Urambeshya ngo ni ifiriti, wigeze ubona nkora ku bijumba byawe? N'uyu mwana muvindi imwe kubuza ukazana n'umuryango wose. Ariko se chéri, rekana nigendera nimba ari n'ibyo byawe. Reka reka, abasheri b'iki gihe ndabarambiwe. Kugira ngo umuntu azazane n'umuryango wose azagira gutya, ubu se byazavamo? Ntabwo byazavamo, ntabwo byazavamo. Reka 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 reka. Ahubwo umva, reka manze nkubwire, n'ubundi mfite abasheri benshi. Nigendeye, gumana ibyawe. Mfite abasheri Nigendeye. benshi. Gumana ibyawe, nigendeye. Mfite abasheri benshi. Nigendeye. Nyine mfite abasheri benshi, mfite abasheri benshi.